Uyu ni umwanya wo kumva no gusobanukirwa ijambo ry'Imana mugezweho n'umuryango w'amatoro Beteli mu Rwanda. Shalom, amahoro n'ubuntu bw'umwami Yesu Kristo bane namwe. Turi kwa gatatu tariki 29 kwezi kwa 7/2022. Turongeye kubaha ikaze mu ijambo ry'Imana kuri kubatura. Uyu munsi ijambo ry'Imana riratubwira ku ijambo rikomeye cyane ry'ingenzi mu kwizera kwacu, mu kwizera kw'itorero. Ni ijambo riri mu Byahishuwe Yohana ibice bitatu ku murongo wa 7. Wandikire marayika w'itorero ry'i Philadelphia uti: uwera kandi ukuri, ufite urufunguzo rwa Dawidi. Ukingura ntihagire ukinga, kandi ukinga ntihagire ukingura. Aravuga aya magambo ati: ijambo rero ry'uno munsi, ijambo ry'ingenzi cyane mu by'ubwami bw'Imana, ni ijambo ngo urufunguzo rwa Dawidi. Ngo ufite urufunguzo rwa Dawidi. Urufunguzo rwa Dawidi ni wo mutwe w'ijambo ry'Imana uyu munsi. Umukristo kutamenya ibisobanuro by'iri jambo n'ingaruka bifite mu buzima bw'umukristo n'ubwitorero, ndetse no mu mateka y'umurimo w'Imana muri isi. Muzi ko itorero rya Kristo ni umuhamya wa Kristo muri isi y'umwijima. Rero kutasobanukirwa icyo urufunguzo rwa Dawidi rubivuga bituma hari ibintu byinshi bitabasha gukoreka, kandi byagakoretse mu buzima bwacu, mu buzima bw'itorero, mu miryango yacu, ndetse no mu mateka y'itorero muri iyi si mu byerekeye umuhamagaro waryo. Reka rero Umwuka Wera aguhe gutuza no kwihira neza izi nyigisho, kugira ngo usobanukirwe neza ubwiru bw'urufunguzo rwa Dawidi, noneho ubashe kuba umuntu rwose asobanukiwe n'icyo Imana ivuga ku byerekeye urufunguzo rwa Dawidi, naho uhuriye narwo cyangwa itoro rya Kristo rihuriye narwo. Tumaze gusoma rero mu Byahishuwe Yohana ibice bitatu ku murongo wa 7, namwe mu magambo Umwami Yesu amaze kuzuka bapfuye akihishurira umugaragu we Yohana mu kigo cya Patimo yashizwemo n'Abaroma nk'imfungwa, bamuha ijambo ry'Imana, hanyuma akamuha rero ishukirwa rikomeye cyane ariyo risoza umugambi w'Imana, ariyo bibiliya yose, ni kuva kuva mu itangiriro kugeza mu gitabo cy'Ibyahishuwe Yohana. Rero Yohana umwami wazutse, umwami muzima, yaramwigeretse amwishuye mu kigo cya Patimo hari mu nyanja ya Mediterane, hano amwereka ibintu byose bisoza umugambi w'Imana. Hano rero ni inkuru z'amatorero 7 yo muri Asia, ariko buri torero rikaba rishushanya igihe runaka cy'amateka y'itorero muri isi, kuzageza igihe Yesu azagarukira kuzamura itorero mu bwiza mwijuru. Hano rero ni etape ya nyuma cyangwa intambwe ya nyuma, igihe cya nyuma cy'amateka y'itorero muri isi, ni urwandiko rwandika ibitoro rya Philadelphia. Yesu rero yiyise ko ari we afite urufunguzo rwa Dawidi. None urufunguzo rwa Dawidi ni iki? Nimba urwo rufunguzo ari rw'ingenzi kurumenya n'ibyarwo mu buzima bw'umukristo n'ubuzima bw'itorero, mu buzima bw'umugambi w'Imana, tukwiye kugira umwete w'umwanya Imana kugira ngo itwigishe tumenye urufunguzo icyo ari cyo. Ni byiza kumva izi nyigisho utuje, uri ahantu hamwe hatuje hatari urusaku, kugira ngo Umwuka Wera abone ukuntu ukurikirana inyigisho nawe akomeza kwagura ubumenyi bwawe bw'ijambo ry'Imana mu buryo bugari, kugira ngo ube umukristo ushitse adahagaze gusa mu cyuka, ariko kwizera gushinze imizi mu ijambo ry'Imana rizima kandi ryagutse mu bwenge bwaryo muri wowe. Rero urufunguzo rwa Dawidi ko twavuze ngo isano rya kera niryo rihetse isano rishya, kuko isano rishya ni ugusohozwa ku isano rya kera. Isano rya kera ni igicucu cy'isezerano rishya. L'Ancien Testament c'est l'ombre du Nouveau Testament. Rero ntushobora rero kumenya isano rishya by'ukuri neza utabanje kwigishwa isano rya kera ngo uritahure. Niyo mpamvu udakwiye kuba umukristo wafata akajambo kamwe hirya no hino muri bibiliya. Ukwiye kwigishwa, ukwiye gukora icyo bita étude systématique de la Bible, ukwiye gukora Bible study, ukigishwa neza kugira ngo umenye ijambo ry'Imana mu buryo bugari atari agace gace. Hano rero urufunguzo rwa Dawidi kugira ngo tubisobanukirwe neza, Umwuka Wera atujyana muri Yesaya ibice 22 uhereye ku murongo wa 15 kugeza ku murongo wa 22. Uwiteka umwami nyiringabo aravuga ati: genda usange uwo munyabintu Shebuna ari we munyanzu, umubaze uti urakora iki hano, kandi uri kumwe nande utuma wicukurira imva hano? Ko wicukurira imva ahantu hejuru ukibariza ubuturo mu rutare? Dore Uwiteka aza kujugunyisha imbaraga
nk'umunyamaboko ni koko aza kujigitira akuzingazinge akujugunye nk'umupira mu gihugu Kigali. Aho niho uzagwa kandi niho amagare yawe n'icyubahiro azaba. Warukoza soni rw'inzu yashubuje we. Nzakunyaga ubutware bwawe kandi nzakumanura ngukure mu bukuru bwawe. Uwo munsi nzahamagara umugaragu wanjye Eliyakimu mwene Hilikiya, mwambike umwambaro wawe, mukenyeze umushumi wawe ngo akomere, mugabire ubutware bwawe kandi azaba se w'abaturage b'i Yerusalemu n'ab'inzu ya Yuda. Urufunguzo rw'inzu ya Dawidi nzarushira ku rutugu rwe. Niwe uzakingura ntihagire ukinga, kandi niwe uzakinga ntihagire ukingura. Murumva rero ko ya magambo Yesu yavuze mu Byahishuwe Yohana ibice bitatu ku mirongo karindwi, umuzi w'ayo magambo tusanze hano muri Yesaya. Tumaze gusoma ibice 22 ku murongo 15 kugeza kuri murongo 22. Ariko ngo tubisobanukirwe, turashaka kumva rero uko ibintu byari bimeze icyo gihe n'aba bantu bavugwa hano, ari uyu Shebuna ngo umunyabintu w'ibwami turaza kumuvugaho, cyangwa Eliyakimu mwene Hilikiya uwariwe. Noneho tuze gusobanurirwe iby'urufunguzo rwa Dawidi. Rero kugira ngo twumve neza ubwiru bw'urufunguzo rwa Dawidi, twasomye muri Yesaya ibice 22 ku murongo wa 15 kugeza kuri 22. Twumvise inkuru z'abantu babiri, uwitwa Shebuna n'uwitwa Eliyakimu. Rero ni ku ngoma y'umwami w'i Buyuda uwitwa Ezekiya. Ezekiya yategetse i Buyuda mu kinyejana cy'umunani mbere ya Kristo, umwaka 70 na mbere ya Kristo. Rero nk'uko ibwami habaga ujejwe urugo rw'umwami, akamenya binjira n'abasohoka n'ibyinjira n'ibisohoka, akamenya ibyakorerwa byose, akaba ari we responsable w'ibintu byose by'ibwami. Muri icyo gihe rero ku ngoma ya Ezekiya, uyu Shebuna niwe yari umukuru w'urugo rw'ibwami. Niyo mpamvu Imana twabonye ko yamwise umunya bintu by'ibwami. Ushebuna rero yabyitwayemo nabi, niyo mpamvu Imana yamucireho iteka, ndetse ikamubwira ko izamwambura ubutware bwe mu rugo rw'umwami. Urumva ko umwami we yabaga umwami, ariko ibindi byose byo mu rugo rwe byagenzurwaga n'uyu munya bintu bye. Urumva ko yari umuntu ukomeye cyane, umutware abantu bose batinya mu gihugu cyose, kuko umwami byose byashaka kumenya ku byerekeye urugo rwe yabibazaga uyu munya bintu by'urugo rwe. Rero Shebuna rero kubera imyitwarire mibi agakoresha ubutware bwe nabi, Imana yari yamuciriwe iteka, ivuga ko izamwambura ubutware bwe n'imirimo yakoraga ibwami, yo position d'autorité yari afite ndetse na responsabilité ze cyangwa inshingano ze, ngo Imana izaziha Eliyakimu. Ibyo ni byo twasomye. Umenyere ko ari ku ngoma y'umwami Ezekiya mu kinyejana cy'umunani mbere ya Kristo. Aho niho Yesaya yabwiwe aya magambo tumaze kumva. Noneho nashaka kubwira yuko umuntu ari ku rugo rwego rw'umunya bintu byo mu rugo rw'umwami, yari afite imyambaro yihariye imuranga, ndetse akagira n'urufunguzo ari rwo rumuhesha ubutware ku rugo rwose rw'umwami ibwami, akamenya ibyinjira n'ibisohoka, binjira basohoka, ibyo adashaka n'ibyinjire, ibyo adashaka n'ibisohoke, uwo adashaka niyinjire, uwo adashaka nasohoke. Ariko ari ijambo twumvise hano, uretse imyambaro Imana izamwambura uyu Shebuna yari umutware mu rugo rw'umwami Ezekiya, hanyuma imyenda ye akazayambika Eliyakimu, ntabwo wumvise ikindi kintu ushobora kwibazaho ngo Imana izashyira urufunguzo uyu Shebuna yari afite, ngo Imana izarushyira ku bitugu bya Eliyakimu. Ese ntabwo wakwibaza urufunguzo ruhekwa ku ntugu ruba rungana gute? Kuko uyu munsi imfunguzo turabizi n'utuntu duto, ifunguzo zibikwa mu mufuka, zibikwa muri tiruwari, mu kabati. Ariko urumva ko hano ngo urufunguzo rw'ibwami rw'urugo rw'umwami ngo rwari urufunguzo ruhekwa ku ntugu. Turareho tumve ukuntu byari byifashe muri icyo gihe. Shalom. Umuryango w'amatorero Beteli mu Rwanda urakurarikira gukurikira inyigisho z'uruhererekane zifite insanganyamatsiko igira iti ukuri kubatura. Mukaba muzigezweho na Apostle Dr. François Nkurunziza. Ni buri wa gatatu na buri wa gatanu guhera saa mbiri n'igice za nijoro, ndetse no ku cyumweru guhera saa saba n'igice z'amanywa. Izo nyigisho wazisanga kuri YouTube channel ya r.betel.tv ndetse na Facebook page ya Community of Betel Churches in Rwanda. Muri icyo gihe rero cy'isano rya kera, imfunguzo ntago zari zimeze nk'izi dufite none, duto umuntu abika ku mufuka cyangwa agabika mu kabati. Imfunguzo rwari runini cyane, runaremereye, ruhekwa ku ntugu.
urufunguzo rw'umusenero rya kera muri iryo rihe rya bibiliya rwahekwaga ku ntugu cyari ikintu kinini kiremereye kirekire mu buryo kikwiye kuhekwa ku ntugu kugira ngo umuntu ajye gufungura aho rwari rugenewe urufunguzo gufungura. Niyo mpamvu hano havugwa ko Imana izambura urufunguzo Shebuna n'imyambaro ye n'umushumi we, vuga ngo yakoreshaga mu kwambara imyambaro y'umurimo we umugaragaza ko ari umutware w'urwo rw'umwami cyangwa biri mwita umunyabintu w'ibwami. None ngo izafata n'urufunguzo rwa Dawidi ngo Imana irushire ku rutugu rwa Eliakimu mwene Irikiya. Rero imfunguzo muri cyo gisano rya kera ntabwo karakantu gato nk'imfunguzo zacu z'uno munsi, rwari runini cyane mu buryo ruhekwa ku ntugu, rwari runaremereye. Bivuga ngo rero rwafunguraga n'ibintu biremereye, ibintu bikomeye, inzugi zari inzugi zikomeye cyane, ntabwo ari inzugi nk'izi twebwe dufite. Nibaza ko ariyo mpamvu nitumara kumva ibisobanuro byabyo tuweza kumva impamvu udufunguzo twacu muri Kigali duto ugereranije n'izo funguzo zo muri icyo gihe nabyo mu byo bw'umwuka bifite icyo bisobanura. Rero nashaka kukubwira rero ko uyu rero Eliakimu mwene Irikiya ariwe Imana yavuze ko yashimye ko azasimbura Shebuna kubera ibyaha bya Shebuna byo kwishyira hejuru n'ibindi byaha yakoze bigatuma akoresha umwanya we mu nyungu ze bwite. Ruva ko yari afite ubutware bukomeye kuko umuntu afite uru rufunguzo rw'ibwami niyo yakingaga niyo yakinguraga, ntihagire ukinga iyo akinguye, ntihagire ukingura iyo akinze, kuvuga ngo niwe yari afite ubutware ku winjira n'usohoka ibwami n'ibyinjira n'ibisohoka. None rero mu buryo bw'umwuka bivuga iki ko Yesu byaje Yohana ibice bitatu kumwe karindwi mu rwandiko rwandika ibitoro rya Philadelphia twumvise ko Yesu yavuze ko ari we afite ubwo rufunguzo rwa Dawidi. Ariko hano muri Yesaya tumaze gusoma ibice 22 ku murongo wa 15 kugeza kuri 22 twumvise ko uyu Eliakimu mwene Irikiya ari we Imana yavuze ko izaha urufunguzo kwa Dawidi, Imana ikarushira ku rutugu rwe. Uyu Eliakimu rero cyo kimwe n'ahandi henshi muri bibiliya n'abantu batandukanye bamenyekanishaga Yesu Kristo. Nuvuga ngo uyu Eliakimu yamenyekanishaga umwana w'Imana Yesu Kristo, ko nk'uko Eliakimu Imana imushizeho kuba umutware w'urwo rw'ubwami hanyuma akaba ari afite ububasha ubutware ku bintu byose by'ibwami n'abantu bose b'ibwami n'uwinjira n'usohoka n'ibyinjira n'ibisohoka byose, niwe yari afite ubutware ububasha kuri byo. Yari yaramenyekanisha Yesu Kristo ko ari we mutware mu rugo rwa Se, urugo rw'Imana. Nuvuga ngo iby'Imana itunze byose, kuko Imana niwe mwami hejuru y'abami bose, niwe umutware hejuru y'abatware bose, iby'Imana itunze byose, ubigenga ubitegeka ni Yesu Kristo umwana wayo w'ikinege. Nuva ngo rero Eliakimu yari mu cyimbo cya Kristo mu buryo bw'ubuhanuzi, nuva ngo yamenyekanishaga Kristo mu buryo bw'ubuhanuzi. Nk'uko yari umunyabintu w'ubwami ku ngoma ya Ezekiya, niko Kristo ari we agenga ibintu byose byo mu bwami bw'Imana. No mu rwandiko rw'Abaheburayo baratubwira ko Yesu niwe mwana mu rugo rwa Se, Mose we ngo yari umugaragu mu rugo rw'Imana. Nuvuga ngo rero urufunguzo rwa Dawidi rusobanura ubutware bwose mu rugo rwa Ezekiya muri icyo gihe umwami w'Abayuda, hanyuma rukaba rusobanura ubutware bwose mu bwami bw'Imana ko bufitwe na Yesu Kristo. Urufunguzo rero rusobanura ubutware, nuvuga ngo Yesu niwe afite ubutware mu bwami bw'Imana. Isobanuro cya mbere, urufunguzo ni ubutware. Tumvise ko ibisobanuro bya mbere ku bijyanye n'urufunguzo rwa Dawidi ni ubutware ibwami, ni ubutware mu rugo rw'umwami. Hanyuma mu isobanuro rishya, urufunguzo rwa Dawidi ni ubutware mu bwami bw'Imana. Na nicyo ari amagambo Yesu yavuze asezera abigishwa be, yarabwiye ngo nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Ariya muri Matayo ibice 28 ku murongo wa 18 kugeza kuri 22 aravuga ngo nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Urumva ko Yesu niwe afite ubutware mu bwami bw'Imana, niwe afite urufunguzo rwa Dawidi rwa rundi rwavuzwe muri Yesaya ibice 22 ku murongo wa 22. Rero urufunguzo ruri igisobanuro cya mbere ni ubutware. Nagiye dusoma muri Matayo ibice 16 ku murongo wa 19 igihe Yesu yabazaga ngo abantu bavuga ko ndinde, hanyuma mu nyuma arababaza nawe igishoye ngo hanyuma mwe muvuga ko ndinde. Petero ahamya ko Yesu ari we Kristo, ko Yesu ari umwana w'Imana ihoraho. Yesu aramubwira ku murongo wa 19, nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo muzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, kandi icyo uzahamburura mu isi kizaba gihamburiwe mu ijuru. Hano Yesu abwira Petero ko azamuha imfunguzo z'ubwami
bwo mu ijuru. Hano ni imfunguzo mu bwinshi turaza kumva ibyo ari byo. Muribuka yuko mu byakozwe n'umwe ibice 10 Petero niwe wa mbere mu bakozi b'Imana mu ntumwa z'Imana yakoreshejwe n'Imana mu gukingurira abanyamahanga urugi rw'agakiza mu rugo rwa Cornelio umunyamahanga, aho Petero yatumwe n'Imana hari yakoraniye imbaga igizwe n'umuryango wa Cornelio n'inshuti n'abavandimwe kugira ngo Petero ababwirize inkuru nziza ya Yesu Kristo. Aho turabona yuko yariho arakoresha ifunguzo umwami Yesu yamubwiye ko azamuha, aho rero yazimuhaye kuva igihe yabatizwaga n'Umwuka Wera. Yatangiye gukoresha izo mfunguzo noneho akingurira Cornelio n'umuryango we n'inshuti bari bakoraniye mu nzu ye urugi rw'ubwami bw'Imana. Hanyuma turabona yuko ubutware mu bwami bw'Imana busobanurwa n'iri jambo urufunguzo, urufunguzo rwa Dawidi. Muruka ko Yesu mu buryo buhanuzi yitwa mwene Dawidi, umwana wa Dawidi, niwe Mesiya Imana yasezeranye ko azaza akomoka mu rubyaro rwa Dawidi. Vuba amasezerano yose Imana yahaye Dawidi yashohojwe muri Yesu Kristo, asozwa na Yesu Kristo. Rero uriya rero Eliyakimu yahawe ubutware mu rugo rwa umwami Zekiya agashirwa ku rutugu rwe urufunguzo wa Dawidi yamenyekanishaga Yesu Kristo Mesiya cyangwa umucunguzi azaza, niwe azaba afite ubutware mu bwami bw'Imana. Turabona rero yuko imfunguzo mu musano rishya zivugwa mu bwinshi. Rwa rufunguzo rw'umusano rya kera murumva ko rwahekwaga ku rutugu, ni ukuvuga ngo rwari runini cyane nk'uko nabivuze, rwari master key mu cyongereza cyangwa mu gifaransa clé passe-partout. Rwa rufunguzo rumwe ariko rukingura hose ibwami. Hanyuma umusano rishya rero twumvise ko imfunguzo ari nyinshi Yesu Kristo afite, kandi ntabwo yazihaye Petero gusa, mu byo guhanuzi zahawe n'itoro ryose ry'abigishwa. Nibyo dusoma muri Matayo 18 ku murongo wa 18. Haravuga ngo umwami Yesu amagambo yabwiye Petero ayabwiye n'itorero ryose muri rusangi, ndababwira ukuri yuko ibyo muzahambira mu isi bizaba bihambiriwe mu ijuru, kandi ibyo muzahambura mu isi bizaba bihambuwe mu ijuru. Uva ko amagambo yabwiye Petero muri Matayo 16:19 niyo noneho abwiye itorero ryose muri Matayo 18:18. N'ubutware bw'Imana bwo gukora imirimo y'ubwami bw'Imana. Nicyo ni ikintu cy'ambere. Ikindi kintu cy'akabiri, imfunguzo Yesu avuga mu bwinshi ni impano z'Umwuka Wera zikora mu buryo butandukanye, ariko zose zikaba zituruka ku mwuka umwe w'Imana. Ngo dusoma mu Korinto bambere igice 12 were ku murongo wa mbere bageze ku murongo 11 yuko umwuka n'umwe, ariko akaba hari impano zitandukanye kandi n'imikorere n'imirimo itandukanye. Yesu rero niwe afite urufunguzo rwa Dawidi mu buryo bw'ubuhanuzi, iyo master key yo mu isano rya kera, iyo clé passe-partout. Ariko noneho mu isano rishya Imana ikabyagura yerekana yuko hamwe n'iyo master key, hamwe n'ubwo butwari bukubiyemo byose Yesu afite, hariho n'izindi funguzo. Izo funguzo rero ni Umwuka Wera mu mikorere ye itandukanye no mu mpano ze zitandukanye yahaye itorero ry'Imana. None kuri wowe nanjye twize Yesu Kristo, urufunguzo rwa Dawidi ruvuga iki kuri twebwe? Ruvuga ko dufite ubutware mu izina rya Yesu Kristo bwo gukoresha izo mfunguzo Yesu Kristo aha buri muntu wese umwizera by'ukuri. Yesu niwe afite master key, niwe afite clé passe-partout. Ariko buri umwe wese hari imfunguzo yamuhaye zikingura ahantu runaka, zikingura ibintu runaka. Ufite rero wowe imfunguzo muri izo mfunguzo. Twabonye ko Petero yakoresheje urufunguzo rw'ubutumwa bwiza bwo kubwiriza, none Cornelio nawe mu rugo rwe n'inshuti barakizwa. Uvuga ngo yakoresheje urufunguzo rumwe muri za mfunguzo Yesu yavuze. Turabona Petero igicucu cye gikiza abarwayi kikirukana abadayimoni, ubwo n'urundi rufunguzo. Turabona Petero azura Tabita, ubwo n'urundi rufunguzo. Turabona Petero avuga ijambo rimwe hanyuma ibitangaza bigakoreka, ubwo n'urufunguzo. Imfunguzo rero ziratandukanye, ariko zose zitangwa n'umwe, n'Umwuka Wera. Yesu akaba ari we afite master key, akaba afite urufunguzo rwa Dawidi ku rutugu rwe. Niyo mpamvu rero uhereye none ukwiye gutangira rero gukoresha imfunguzo umwami yaguhaye. Icyo nzi nuko hamwe n'impano zitandukanye, hamwe n'imikorere itandukanye Imana ikorera
mwitorero igakoresha itorero ariko buri umwe wese afite ubutware bwo gukinga no gukingura ibyo akinze mu isi bayikinzwe no mu ijuru ibyo akinguye mu isi bayikinguye no mu ijuru n'ubutware uhabwa n'umwuka wera wakiriye bwo gutegeka bwo kuvuga ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu ibyo uvuze kubera yuko ubivugana ubutware bwa Yesu afite master key afite urufunguzo passepartout runyura hose nubwo izawe ni imfunguzo zimwe muri izo nyinshi umwami Yesu yahaye itorero ariko uyizo ufite zose zifite ubutware rusangi bwo guhamagara ibitariho nk'ibiro bigaseruka byo gutegeka mu izina rya Yesu menya yuko rero imfunguzo ni nyinshi mwisiranurisha muri Kristo Yesu ahitorero ariko buri muntu wese ubutware bumugaragariraho igihe cyose ahagaze muri Yesu Kristo kandi ijambo rye ntabwo ari ijambo ryo mucuka gusa rirarema rifite ubutware hageze rero yuko dukoresha imfunguzo Imana duhaye kuko ibintu birakerewe birategereje yuko wowe ubikingurira byinjire mu mateka y'abantu ibintu birategereje kugira ngo ubikingure byinjire mu mateka y'ubuzima bw'abantu reka rero nsoze nkubwira yuko mu mateka y'abantu hari inzugi nyinshi zakinguwe na Satani kubera ibisekuruza izo nzugi akaba ari zo badayimoni banyuramo kugira ngo baburizemo imigambi Imana ifitiye abantu baburizemo destine z'abantu wowe ufite imfunguzo zo gukinga iyo miryango yo mu mwuka yo mu mateka y'abantu kugira ngo Satani ntazongere kwinyuramo kugira ngo aburizemo abantu akababuza kugera aho bakwiye kugera akababuza kugera mu byo bakwiye kuba barimo Imana yabagambiriye muri Yesu Kristo ariyo ninzi nzugi zakinzwe inzugi z'Imana bigatuma rero imigisha y'Imana itagera ku bantu b'Imana wowe ufite imfunguzo rero zo gukingura izo nzugi zo mu bwami bw'Imana zakinzwe mu buzima bw'abantu kugira ngo imigisha yategereje imyaka n'imyaka ikabura hinyura wowe ukwiye gukingura izo nzugi z'ubwami bw'Imana kugira ngo imigisha yinjire mu bwoko bw'Imana cyangwa mu bantu bose nk'uko Petero yakinguye urugi rw'agakiza ku rugo rwa Koroneliyo n'inshuti n'abavandimwe bakava mu mivumo y'ipagani y'umwijima bakingira mu mugisha w'ubwami bw'Imana uhageze rero yukumenya ko urufunguzo rwa Dawidi ruri ku rutugu rwa Yesu Kristo kandi muri Yesu Kristo dufite umugabane mu rufunguzo rwa Dawidi ariko mu buryo bwa za mfunguzo Yesu avuga ko yahaye abizeye bose uyu munsi rero ukiye kumenya ko umwami wawe niwe afite master key y'ubwami bw'Imana niwe afite passepartout y'ubwami bw'Imana niwe mutware w'ubwami bw'Imana nawe rero kuko kukizwa no kwizera Yesu Kristo wahawe kuraganwa na Yesu Kristo iby'ubwami bw'Imana ufite amavuta y'umwami Yesu nuko ufite ubutware uhabwa n'umwuka wera ari urwo rufunguzo rwa Dawidi Yesu afite hanyuma rukaguhesha access cyangwa rukaguhesha kwakira za mfunguzo zikora mu buryo butandukanye n'ahantu hatandukanye ariko byose bikaba bigamije guhamagara ibitaro nk'ibyo bigaseruka gukingurira ibikwiye gukingurirwa gukinga ibikwiye gukingwa ubwami bw'Imana rero uragutegereje kugira ngo ushobore gukoresha izi mfunguzo ubwami bw'Imana buseruke mu bantu hanyuma Imana yacu ihabwa icyubahiro urakoze mwami w'umugishije ijambo buri muntu wese Imana ukomeze kuryagura muri we kugira ngo ukomeze kurisobanukirwa no kumenya iby'Imana yamuhaye muri Yesu Kristo ubuzima bwacu buhinduke duhindure n'ubw'abandi benshi mu izina rya Yesu amen ukeneye kurushaho gusobanukirwa urifuza inama waduhamagara kuri 0784 26 18 00 ndetse na 0788 46 00 55 cyangwa ukatwandikira kuri info@bitechurches.net.